Kwisina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Ndakuramutsa Maria, Rujine muhorana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria Mutagatifu, mubyeyi w'Imana. Urakidusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru, ifunguro ridutunga riduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago. Kubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka aho nubu n'iteka ryose. Nyagasani Yesu, Yesu mutegetsi n'umukiza, Yesu Mana nzima, dupfukamye imbere yawe mu bubasha bwawe bw'isakaramentu ritagatifu, twisunze abatagatifu bose n'abamarayika batagatifu, turagupfukamiye Yesu, tugusaba kano kanya kugaragarize impuhwe zawe isi yose, urambura ibiganza byawe ku isi yose, uyiha umugisha Yesu, uyiha umugisha wahaye abo ku munsi wa Pentekosti igihe Roho Mutagatifu yabamanukiragaho, maze bagatangira kuvuga izina ryawe buzuye byishimo, buzuye ibinezaneza by'ijuru. Nyagasani Yesu, kano kanya turagusabye ngo Roho wawe Mutagatifu amanukire ku isi yose, aho ibyishimo abari mu gahinda ko bapfushije ababo, guha ibyishimo abari mu gahinda ko babenzwe, guha ibyishimo abari mu gahinda ko batsinzwe amasomo, guha ibyishimo bari mu gahinda k'ibyo bashatse ubuzima bwabo bwose ariko ntibabigereho, guha ibyishimo bari mu gahinda kubera ko basenga bagasenga bagasenga ariko ntibasubizwe, guha ibyishimo bari mu gahinda ko bagerageza guhinduka ariko ko babigerageza akaba ariko birushaho kubananira. Nyagasani Yesu, umuriro w'urukundo rwawe wa Roho Mutagatifu nubamanukire musane ibyo bikomere byawe, maze Nyagasani Yesu huzura ibyishimo byawe, huzura amizero yawe, bagira ukwemera ko intege nke zabo uzazikomeza, bagahaguruka bagatandukana n'ibyabateranyaga nawe. Nyagasani Yesu, kugira ngo bo kwigirira icyizere bo ubwabo ahubwo bakwizere wowe ubwawe, imbaraga zibahagurutsa. Nyagasani Yesu, Roho Mutagatifu namanuke maze isi yose yuzuze izo mbaraga, buri wese yakire Roho wawe Mutagatifu, imbaraga za Data, imbaraga zawe Yesu, zituma umuntu arangamira ijuru atarangajwe n'ibyizi cyangwa se n'abizi, bituma umuntu adatinya kuvuga izina ryawe kubera ko uri umutegetsi ukaba na Nyagasani. Nyagasani Yesu, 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 Roho wawe Mutagatifu namanukire ku bantu bose, maze buri wese akira agahinda arwaye yishimire kuri umukiza we, kuri umutegetsi we, maze izina ryawe yishimira kurivuga ku rurimi rwe. Mwinara Roho Mutagatifu, mwinara Roho Mutagatifu, mwinara Roho Mutagatifu,
Winaraho mutagatifu. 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 Yesu we, Yesu mwiza, gira amasengesho abikira Mariya n'abatagatifu bose. Uruho wawe mutagatifu aze ku isi, aranduze atsinsuze urwango mu mitima y'abantu bangana, asenye urwango mu bantu, abantu bafite imitima icagase cyangwa se isendereye urwango, bafite ibiganza bidatinya kumena amaraso. Nyagasani Yesu, kubera urwango. Urwango rutuma bamwe badasuhuza abandi. Urwango rutuma bamwe badashaka kureba abandi mu maso. Nyagasani Yesu, Roho Mutagatifu naza rurandure, arusenye. We rukundo ruzima, muri rugurumana w'urukundo, naza twika ibyo byose by'inzangano mu bantu. Maze abitwa ko bemera izina ryawe, baryemere by'ukuri. Buzura urukundo rwawe nyagasani Yesu, batangira kubaho ku bundi buryo, bemera gukunda ndetse n'ababagiriye nabi ku buryo burenze, bakamena amaraso y'ababo. Nyagasani Yesu, imitima ya buri wese, umutima wa buri wese gukinguka kugira ngo urukundo rwawe rwinjire. Roho wawe mutagatifu ahindure gahunda y'abantu bari bafashe imihoro cyangwa se imbunda cyangwa ibindi byicisho uburozi se bagiye guhitana abandi kubera urwango. Uruho wawe naza bisenyagure nyagasani Yesu, maze iyo migambi yose igwe hasi mu izina ryawe nyagasani Yesu. Urukundo rwawe ruganze rutinde ruhereye mu mitima y'abakwemera nyagasani Yesu. Hera kuri aritari Yesu we, abantu bose batsuma mbisa kugira urukundo. Urwo rukundo rwatumye witanga ukamena amaraso yawe kugira ngo uhuze abantu zikire. Umuntu wese usoma misa aho ari ku isi yose yakira urwo rukundo, areka kureba abandi agengwe. Nyagasani Yesu, abo bantu bose bajya mu misa cyane cyane aba misa ya buri munsi, senya muri bo urwangano nyagasani, insangano nyagasani Yesu. Urukundo rwawe rutsinde nyagasani Yesu. Roho wawe mutagatifu namanuke asendereze urukundo mu bantu, abajya mu misa n'abatayijyamo bahabwa amasakaramentu nayo bahabwa, bahinduka urukundo kumpuhwe zawe nyagasani Yesu. Yesu urukundo ruzima, Yesu Kristu, Yesu Kristu, sendereza bose roho yawe, roho wawe mutagatifu, kuko amasengesho abikira Mariya n'abatagatifu bose, usenyagure izo nsangano zose, maze roho urukundo abasendere Yesu we.
Nyagasani Yesu, Yesu nyiri impuhwe, Yesu rukundo ruzima, Yesu rukundo rudahemuka, Yesu rukundo rugira impuhwe, Yesu rukundo rwihangana, Yesu rukundo rwitanga kugeza naho rumena agatonyanga kanyuma kamaraso yarwo. Yesu, Yesu, tukweretse kano kanya twisunze Bikira Mariya isugi. Abantu bose bagendera mu ngeso mbi y'ubusambanyi bw'amoko yose, buri wese azubwe. Nyagasani Yesu, roho wawe imbaraga zibohora, imbaraga zizura abapfuye, nafungura imva abasambanyi bafungiranyemo maze basohoke. Nyagasani Yesu, basohoke bagusingize, we rukundo ruzima. Bareke kubeshya n'inkundo zapfuye, bakira urukundo ruzima rusohoka mu mutima wawe, mu mutima wawe mutagatifu. Urukundo ruri mu mutima utagira inenge wa Bikira Mariya, urukundo rushakira abandi ubugingo bw'iteka, urukundo ruha abandi inzi, ruyobora abandi mu nzira igana ubugingo bw'iteka. Urukundo ruguhuza nabo rukunda. Nyagasani Yesu, aho kubakondera mu ngeso mbi rukabajyana rukabayobora mu butungane. Nyagasani Yesu, buhora bubose ku bubasha bw'imbaraga za Roho Mutagatifu, za mbaraga zahinduye Mutagatifu Agusitini, za mbaraga zahinduye Maria Magdalena, za mbaraga zagiye zihindura abantu bose bari ku isi ubu ngubu baretse ubusambanyi barabugendeyemo. Nyagasani Yesu, za mbaraga zarinze ubusambanyi, abo bose bakweguriye ubuzima mu budahemuka kugera ku ndunduro. Izo mbaraga nizimanukire kuri buri wese washatse guhaguruka mu ngeso mbi runaka akananirwa, cyangwa Satani ntigeze abishaka. Ahubwo izo mbaraga nizifungura imva abone ko ari mu rupfu, maze ahaguruke yiruka ahunguwe umunuko. Nyagasani Yesu, kubwo ububasha bwa Roho wawe Mutagatifu, We not a home, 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 we not a
Ngwinoroho mutagatifu, ngwinoroho mutagatifu, ngwinoroho mutagatifu, ngwinoroho mutagatifu, ngwinoroho mutagatifu, ngwinoroho mutagatifu, ngwinoroho mutagatifu. Nyagasani Yesu kano kukanya tukweretse n'abandi bose babaswe n'ingeso mbi zinyuranye ubusinzi ubusambo kuroga ishyari ibitutsi intonganya gushyamirana gutukana amakimbirane n'ibindi byose bitajyanye na roho wawe mutagatifu nyagasani Yesu buhora bu bose nyagasani Yesu kubw'ububasha bwa roho wawe mutagatifu maze bahaguruke babeho bumve rya jwi ryawe rivuga ngo kanguka witsinziriye haguruka uve mu bapfuye maze Kristo akumurikire bemere kumurikirwa nawe bareke kugenda mu mwijima nyagasani Yesu bahaguruke maze baguhanga amaso babeho wowe inzira ukuri n'ubugingo kubw'ububasha bwa roho wawe mutagatifu ngwinoroho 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 mutagatifu nyagasani Yesu Yesu mwiza Yesu rukundo wowe bikomere bizima bidukiza ramburira ibiganza byawe ku bantu bose bafite ibikomere ibikomere bakuye mu nda ya nyina babandi basamwe ba nyina batabishaka cyangwa batse umunsi yamenye ko uwo mwana yasamwe bagatongana bagatukana bakarikesha batamushaka none ibyo ngibyo bikaba bimukurikirana mu buzima bwe nyagasani Yesu rambura ibiganza byawe ukiza abantu bose bafite ibikomere nk'ibyo kiza ibikomere nyagasani Yesu kuko amasengesho ya Bikira Mariya n'abatagatifu bose mu izina ryawe Yesu uramburira ibikomere byawe bidukiza ku bantu bose bakomerekeye mu nda ya nyina igihe ababyeyi babo babaga batongana cyangwa barwana cyangwa se nyina akabagiye mu busambanya mutwite cyangwa se agasinda mutwite cyangwa se agakorerwa ibibi amutwite cyangwa se agapfa umuntu mu gihe nyina mutwite umuntu wo hafi ye yaba se cyangwa umwe mu muryango wa hafi kuri urwo rupfu rumukoraho uwo mwana uri mu nda nyagasani Yesu rambura ibiganza byawe ukize ibikomere byabo bose nyagasani Yesu kize ibikomere nyagasani Yesu byabariya bose bavutse ntihagire umuntu uvuze impundu ahubwo bakavuza induru kuko nta washakaga uwo mwana yaje se ari umukobwa bashakaga umuhungu aza ari umuhungu bashaka umukobwa none ibyo ngibyo biramukurikirana mu buzima bwe nyagasani Yesu rambura ibiganza byawe ukize abo bose ku mpuhwe zawe nyagasani Yesu kuko amasengesho ya Bikira Mariya mama
Nyagasani Yesu, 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 Yesu Kristo, urambura ibiganza byawe, ukize ibikomere by'abo bana bose batotejwe kuva bakivuka, ntihagire umuntu ubere ku rukundo, Nyagasani Yesu, batigeze bumva ko bakunzwe na nyina cyangwa na se, cyangwa se bombi, abo bana bose, none ubu bakaba ari bakuru, batigeze bakaba bagifite agahinda cyangwa se umujinya, cyangwa se bahogora bijunditse ababyeyi babo cyangwa se n'ibindi byose biranga umuntu wakomeretse ubwoba se bagasa n'abahora mu mwijima batabona urumuri mu buzima bwabo rambura ibiganzo bakize Nyagasani Yesu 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 Kristo urukundo ruzima izina ryawe nibirebereka impuhwe maze bakire bishime bagira amahoro buzura urukundo bakumenye Yesu ko ari wowe mukiza ko ari wowe umutegetsi Yesu bagusingize babeho muri wowe rambura ibiganza byawe guzuza urukundo muri bariya bose batarugize kuva bagisamwa bari mu nda bakivuka cyangwa se mu buzima bwabo bakiri batoya maze ahari umwijima wo kwangwa hose uhuzuza urumuri rw'urukundo rwawe umuriro w'urukundo rwawe Yesu rambura ibiganza bariya bose bakomeretse bagakomeretswa n'icyaha cyangwa se n'urupfu mu buto bwabo mu bwangavu se cyangwa se mu bugimbi mu gihe cyabo cya gikumi cyangwa cya gisore mu gihe cyo gushaka igihe babengwaga cyangwa se bakaburu babengukwa ibyo byose bikaba bigashaririza umutima wabo Nyagasani Yesu abo bose batamenye gukunda urukundo rwabo bakarutagaguriza mu busambanyi bakarutura se busambanyi karucocagura Nyagasani Yesu karutera ubusembwa bwabakurikiranye mu rugo rwabo nyuma y'uko bubaka rugakurikirana n'abana babo Nyagasani Yesu abo bose rambura ibiganza byawe bukiza bakize ibikomere byabo Nyagasani Yesu kubw'ububasha bwa Roho wawe mutagatifu rambura ibiganza ukize ibikomere bijyanye n'umuryango bijyanye n'amavuko bijyanye n'imivukire maze abantu bose bakire muri iyi Noheli no mu bihe byose Nyagasani Yesu ukoresheje urupfu n'izuka byawe ukize abo bose Nyagasani Yesu Nyagasani Yesu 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 Roho mutagatifu urukundo ruzima byishimo n'amahoro nawe amanukireho abamara ubwoba bahorana abo ngabo badashobora kurara bonyine cyangwa bakarara bacanya amatara kubera ibikomere bijyanye n'urupfu bijyanye n'icyaha n'ibindi byose batazi igihe byabereye ariko bikomeza kubagiraho ingaruka Yesu we Yesu nyirimpuhwe rambura ibiganza byawe Roho wawe mutagatifu amanukireho kano kanya bakize bose Nyagasani Yesu maze batangire bagusingize yishimire ko ari wowe mukiza Yesu Yesu Gwinoroho mutagatifu, gwinoroho mutagatifu.
nyagasani Yesu kiza igikomere cy'abariya bose bavuga sinzasubira mu misa nyagasani Yesu umuntu wese uvuga utyo mukize nyagasani Yesu kanukanya kubera ko yatutswe n'umupadiri kubera ko yanzwe n'umupadiri cyangwa se n'uwihaye Imana cyangwa n'umuntu usenga agasohoka mu kiliziya yiruka yarakaye sinzasubira mu misa sinzasubira mu misa nyagasani Yesu mugirira impuhwe ni we wenyine ushobora kumukiza icyo gikomere yatewe na kiliziya Yesu we rambura ibiganza byawe bikiza kuri uwo muntu uwo ni we wese aho ari hose ko ubwawe umwereke ko uru rukundo ruzima ko ibyaha by'abandi bitagomba kumufungira amarembo ya kiliziya ko buri wese azabaswa ibyaha bye yaba papa yaba umwepiskopi yaba umupadiri yaba umusaseridoti runaka umubikira runaka buri wese azikorera ku gahanga ke ibyaha bye bwita bibazwe naba yaragushije abandi nabyo bibazwe nyagasani Yesu uwo muntu umugarure Yesu munamburireho ibiganza byawe roho wawe mutagatifu amwo muri icyo gikomere maze agaruke guhazwa Yesu atarebye mu maso h'umupadiri umuhaza cyangwa se umubikira cyangwa runaka yumve ko kiliziya ari wowe nyagasani Yesu atari umuntu kanaka kiza abantu bose bahunze kiliziya kubera ibikomere bagiye baterwa n'ibyaha byacu twebwe abayirimo nyagasani Yesu barambureho ibiganza byawe ubagarure muri kiliziya yawe ubahumurize ubereke kuhakiriza ubakiza kano kanya ibyo bikomere n'ingaruka zabyo mu buzima bwabo Gwinaraho mutagatifu, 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 nyagasani Yesu kanukanya tukweretse abantu bose barwaye indwara zinyuranye duhereye kuzidakira iz'abaganga bavuga bati uyu nyine ubu nuko nta kundi nyagasani Yesu tukweretse bariya barwaye banduye sida kandi ikabigeze ahantu ikabigeze kure ntagaruriro barambureho ibiganza byawe ubakize bose Yesu ko byose ubishoboye bikore Yesu bikore Yesu turabigusabye twisunze Bikira Mariya bakize Yesu bakize Yesu bakize Yesu kiza bariya barwaye kanseri iyo y'ibere iyo y'amaraso iyo y'amagufa iyo yo mu mutwe iyo yo ku ruhu iyo y'ahandi hose tutanazi Yesu we bareba n'impuhwe kanseri inyama zo mu nda zinyuranye Yesu we baramburiho ibiganza byawe ubakize Yesu ubakize Yesu ubakize Yesu kuko ubishoboye kuko ubishaka ubakize Yesu ubakize Yesu ubakize Yesu ubakize Yesu ubakize Yesu kuko ubasha bwa Roho Mutagatifu baramburiho ibiganza byawe amaraso ya Mutagatifu n'abasukure ubuzima bugaruke muri bo nyagasani Yesu bareme bundi bushya ku bw'ububasha bwa Roho Mutagatifu n'abandi bose bafite indwara zinyuranye
abaguye bakavunika abagize impanuka z'imodoka zikabagiraho ingaruka z'ubumuga bose bicaye mu tugare hagurutse abushaka bahagurutse bose Yesu urabishoboye Yesu bahagurutse Yesu bahagurutse Yesu maze wereka amahanga yose kuri igihangange kuri umukiza kuri umutegetsi kuri nyagasani nyagasani Yesu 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 indwara ni nyinshi tutarondora abarwaye diyabete abarwaye umwijima abarwaye umwingo abarwaye umutwe udakira abo batabona ibitotsi nyagasani Yesu rambura ibiganza byawe bakize bose Yesu bakize bose Yesu Yesu nyagasani nta kikunanira turakwizeye Yesu ndakwizera rambura ibiganza byawe ubakize Yesu abo bose bagiye ahantu hose bashaka ko bakira ntibagiriraho bakirira abo bose bihebye kubera indwara zabo z'umubiri cyangwa iz'ababo baramburireho ibiganza ubakize Yesu ubakize Yesu ubakize Yesu ubakize Yesu bakize Yesu bakize Yesu bakize Yesu kubwasha bwa rwe umutagatifu bakize Yesu bakize Yesu bakize Yesu rambura ibiganza byawe Yesu ibiganza byawe bikiza kuri bariya bose babuze ibyara abo bagore b'ingumba cyangwa abo bagabo b'ingumba nubwo ngo bitavugwa byo barambureho ibiganza nyagasani Yesu Ubaho urubyaro Yesu bazishimire kugusingiza abo bana babo bazagukorere bamwe baba babikira abandi baba sacerdoti cyangwa se abarayiki bazima batagatifu bubatse ingo zabo kuri wowe nyagasani Yesu bagasingiriza izina ryawe mu bana babo Yesu muzima Yesu Yesu bakize Yesu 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 Roho Mutagatifu namanukire kuri abo bose twavuze n'abandi bose bafite uburwayi bunyuranye bwabo bwa roho bwabo bw'umubiri bwaba ubugaragara n'ubutagaragara ubwo bazi n'ubwo batazi ubakize Yesu kandi bazamenye ko ari wowe wabakijije nabo bakwemere bahaguruka bagusingize nka wa mubembe wagarutse aje kugushimira akagupfukama imbere nabo bazamenye kugupfukama imbere nyuma yo gukizwa n'ububasha bwawe bagusingize bahindure gahunda z'ubuzima bwabo bakwamamaze Yesu basendereze roho wawe mutagatifu wose abarwayi banyuranye aho bari hose mu bitaro mu ngo aho bari hose banyume ari abagishobora kuvuga ari n'abatakivuga abo bose yewe ndetse n'abari b'amasamba ushobora kubakiza Yesu nta kikunanira ushobora no kuzura abapfuye nyagasani Yesu kora ibitangaza muri iyi si yijimye maze ibyo bitangaza bube urumuri urumuri rwawe rumurikira abantu kugira ngo bakwemere kuri muzima kandi ko kuri muzima Yesu Kristo uri muzima Yesu Kristo uri muzima Yesu Kristo uri nyagasani Yesu Kristo uri umutegetsi nyagasani Yesu Roho Mutagatifu nabuzura abahagurutse abasubiza ubuzima maze bazagaruke muri kiliziya yawe bagusingize bahamirize bahamye izina ryawe risumba yandi yose Yesu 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 Roho Mutagatifu nabuzure abahagurutse roho muremyi abaho ubuzima busendereye muri wowe We know the motto.
mutagatifu ngwinaraho mu butagatifu ngwinaraho mutagatifu ngwinaraho mutagatifu ngwinaraho mutagatifu ngwinaraho mutagatifu nyagasani Yesu kano kanya tukweretse ababoshywe n'amashitani bose anyuranye ku nzego zinyuranye nyagasani Yesu bagirire impuhwe aho ngabo bibera mu bapfumu baboshywe na roho mbi z'abapfumu aho ngabo bibera mu barungi baboshywe na roho mbi z'abarungi ngo zirabavura zibavura zibagira ibivume nyagasani Yesu bavumure ubakize uwo muvumo ubabohore kuri izo roho mbi maze bagaruke buzuye roho mutagatifu nyagasani Yesu bohora abo bose babushyiriye kuri roho mbi z'ibitega za nyabingi bigashari za ryangombe izo ngizo zo mu ndorwa za nyabingi nyababyeyi biheko nyagasani Yesu bohora abo bose aho ngabo bose bafite ubwoba bw'amashitani ngo ni ibidongo ngo ni ibigashari ngo mwapfa mwapfa abo bose ubereke ko babitsinze ibyo byose ari ubusa ubabohore kuri ubwo bwoba nyagasani Yesu ubereke kuvuza izina ryawe Yesu Yesu Kristo ni nyagasani Yesu Kristo ni umutegetsi ntaho wowe gihuriye n'iyo myanda y'amashitani nyagasani Yesu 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 watsinze shitani zibamururemo mu izina ryawe Yesu Kristo zibirukanemo nyagasani Yesu zimeneshe maze uzibohere munsi y'umusaraba wa Yesu kuzabagarukamo nyagasani Yesu zoye kuzabakarukamo kundi abo bose turababohoye mu izina ryawe nyagasani Yesu ngo izo roho mbi zigende zoye kuzabagarukamo tuzishyize munsi y'ububasha bw'umusaraba wawe nyagasani Yesu kugira ngo babeho bidegembya mu bwigenge bw'abana b'Imana Data buzuye roho mutagatifu nyagasani Yesu abo bose bitwa abapfumu babohore kuri za roho mbi se bupfumu abo bose ngo bitwa baravura bavuga utumuti bivuma nyagasani Yesu abo bose bavurisha ububasha bwa nyakibi cyangwa se nyakibi yarababeshye ko nta burimo burimo babohore bose nyagasani Yesu maze bose bagukorere basingiza izina ryawe ryo kumbira ikiza Yesu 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 basendereze roho mutagatifu Yesu maze uwo roho kandi umusendereze ku bantu benshi ububasha bw'ubutinyuka sekibi bayivume bayivunire umuheto mu izina ryawe nyagasani Yesu bazirukane mu izina ryawe mu masengesho bavuga mu rukundo rubasendera umutima mu byishimo muri rosari bavuga mu bisingizo bahanika nyagasani Yesu mu kugushengerera mu karisitiya nyagasani ye mu guhabwa amasakaramentu bashaka penitensiya ntacyaha bahishe kandi babivuga mu mazina yabyo ntacyo bakatiye nyagasani Yesu birukana amashitani bakoresheje amasengesho bavuga amasakaramentu bahabwa ijambo ry'Imana basoma bakanarisobanukirwa cyangwa se bakarisobanurirwa nyagasani Yesu maze sekibi itsindwe mu izina ryawe sekibi na serupfu na sekuzimu na sekujugunyoka itsindwe mu izina ryawe maze abantu bakuyoboke nyagasani Yesu wowe nyiri mpuhwe wowe rukundo ruzima nyagasani Yesu sendereza isi nko ku munsi wa Pentekosti ububasha bw'ukwemera buhagurutse abantu bakavuga bati duhagaze aha twemeza ko Yesu ari muzima sendereza isi uko kwemera maze abantu bose bahamye ko niwe mutegetsi n'umukiza bari kuzongera kugira ubwoba amashitani bajya kuyayoboka bajya kuyahakwaho ahubwo bakuyoboke umwami muzima wowe izina rikupfukamirwa mu ijuru ku isi no kuzimu Yesu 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 Yesu
Jesu, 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 Jesu. Jesu, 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 Jesu. Sendereza rwawe mutagatifu. Abo wabuhoye bose wakijije bose. Yungabire yukwemera. Ingabire yukwizera, ingabire y'urukundo ruzima. Ingabire y'ubuhanga ubwenge ubumenyi. Ubushishozi. Ingabire y'imbaraga no kwitsinda. Ingabire igitinyiro gitagatifu. Ingabire yo kubohora abandi, ingabire yo gusabira abandi. Bagakira ibyo barwaye bakabohoka ku bibi. Ingabire yo kwigisha abandi. Bababwira izina ryawe, bababwira izina ryawe, izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina ryawe Yesu, izina ryawe Yesu. Basendereza ingabire y'ibyishimo, ingabire y'amahoro, kandi bayagaburira abandi, nyagasani Yesu. Basendereze, basendereze, kuko amasengesho y'Abikira Mariya n'abatagatifu bose, Roho Mutagatifu basendere, bahaguruke, bavuga izina ryawe Yesu. Bishimye bagusikiza bahamiriza kubera urukundo rwawe, urukundo rukiza, urukundo ruzira ikibi, ruzira ikizira, urukundo rubohora ku kibi, urukundo rwirukana amashitani, urukundo rukiza indwara, urukundo rutagatifuza. Basiga amavuta ya Roho Mutagatifu maze bishimire kugushengerera, bishimire kuvuga izina ryawe, bishimire no kubabarira ababanga, bishimire guhora imbere yawe, bishimire kuzabana nawe iteka hamwe na Bikira Mariya n'abatagatifu bose, kubwo ububasha bwa Roho Mutagatifu. Yesu, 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 Yesu. We not a home, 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 we not a home
Gwinara mugutagatifu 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 Ndakuramutsa Mariya uje namuhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye aratsingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uragidusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amen Nyagasani Yesu nabane namwe Nyagasani Yesu wapfuye akazuka na kuramburireho ibiganza guha umugisha agukize umuvumo wose agukize imivumo wivumye niyo wavumwe n'abandi agukize ubucibwe bw'iteka akuyobora inzira y'umukiro Nyagasani Yesu Kristo wapfuye akazuka agira amasengesho ya Bikira Mariya nakuramburireho ibiganza aguha umugisha we w'amahoro w'ibyishimo n'urukundo maze uhore uha abandi umugisha mu izina rye ukora ibikorwa bihesha abandi imigisha nawe bikayiguhesha ukora ibikorwa uvuga amagambo aturuka mu mutima wa Yesu ibikorwa bituruka mu mutima wa Yesu byemewe bihigikiwe n'umutima mutagatifu wa Yesu Nyagasani Yesu nakurambureho ibiganza guha umugisha maze we kuzongera kumuhemukira ahagusendera imbaraga ze ntagatifu zo kumukorera ubeho wishimye kubuwe usingiza izina rye uryamamaza kandi igihe cyose urivuze rirushaho kugukiza rikuyobora inzira y'umukiro riwuyoboramo na bakumva bose uvuga ngo Yesu Nyagasani Yesu wapfuye akazuka nakuzuze imigisha yose wumvaga warabuze agusendereze yumva gufite naguhe ubuzima buhoraho nagutuze mu kuri nakuyobore mu nzira y'umukiro igana kuri papa uhore wuzuye roho we mutagatifu ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen singizwa Yesu Kristo adupfiriye ukazuka Yesu ndakwizera Bikira Mariya mwamikazi wa Karumeli dusabire